summoning a wolf. None kubyo umuntu yapaka kugira ikigari uzi ko ntabikunda ntuze ngumbwire ati nyamara niyo arashaka kugira ikigari gukena gutse gukena gutya ko rero nje urandenganye nje niyo yarabimbwiye amaje kwimbwiye ambwiye ati ndifuza kuzagira ikigari none nkagira gute nkaje gushaka imibereho ndako ati sawe bibwiye mama wawe ndarambwira ati gira bikubwiye ahubwo nari kubanza ngukubaza iki none nyagasani we Hello Queen. Uraho neza mama? Yambi. Umeze neza? Yo nanjye ndaho mama. Mu rugo muramahoro? Nuko Imana ishimwe. Chanda gukumbuye umva kwi niba hari umuntu nkumbuye kuri iyi si ni wowe pe. Ntabwo aruka kunsura n'ukuri. Yo ndabizi nawe kunkumbuye mama. Sha reka nkubwize ukuri rero. Narishimye namaze kumenya ko irembo ryagenze neza n'ukuri wanyumura imfura. Yarambwiye papa kira ko mutamuruhije ibintu byose byagenze neza wari wamuherekeje rwose baraje hano turinegura bambwira ko ibintu byose byagenze neza maze si ukwishima koko ndavuga nti kwini wacu rwose turamwegukanye Niyo se aramutse abuze nago mudugudu mwaryama ariko nago mwaryama nta muntu wanryamana ariko twanaryama muryama gute umwana adahari Yakoze icyabiri suko agiye sawa kagira ashaka ubuzima bivuge kandi mukuru wabaga gutyo vare ngo iki ari mukuru wabaga bavuga gutyo ahubwo na ayo mari bwo nabanyakuye hese yakoze amahirwe abahari uheje nawe najya kora nkabona hari hantu turarangiye naho uragira urumva wegira ikibazo rwo yihangayika niho yagiye kandi nta mahoro mana yandi hari ikindi ntabwo niho yagiye Chao chao kwa kujo amagambo menshi ntarungu ramya niba ibyo cyaratari byo. Gaho no rore kari kunyizera. Nda koje ngo bimarire. Bise kuko mane ya. Yori yagi. Ana akonje reka njye kuryama tasura ko nyine wihangayika. Ntago arya ugiye kuryama se gito. Ugiye kumushaka. Ariko si kiniki. Ngiza amahirwe ngo yayo kuza ahantu yagiye. Nurangu tane ngo tujyane kumushaka. Ndakugera mu buyobozi bivuga ko yes ariko rero ngiye urantse icyambere ngiye sinzi Kigali urikumva umwana wawe yagiye Kigali niko yambwiye n'ikindi cya kabiri si nibyo gusa ahubwo dore amakuru umuntu wayabaza uzayabaza yive yive niba bafitanye gahunda byose ngana na yive niyo njye niyo yambwiye ubu ngubu aramusagira agapfira mu nzira ngo wanga yo kutamu byose umva ukuntu bimeze gabanya ibintu byo byindura no kurakara dore nina nijoro cyane rwose yego mana we yego yewe wahora n'ikimasha umva nanjye ndamukumbuye maze ndi mama we
No kuri kumubona amaso ku maso birumvikana n'ese umuntu mora muvugana ko I don't know what B.I.B. ngute wakiye ngoseho wakiye warunkoresha no sha wakintu gutize ari dufashwa kacu kari gashobotse navuganaga na Queen nawe ngiye kumva numvunje na bya birimbo byawe buri nisere ko atakumvise uvugana na Queen eh yalla ibaze rero yumvise ikijwi cyawe kandi aziko uri burayi azi kuri mu diaspora yo kandi ntakamenye ko ari ikigegera birwa biko bakururana muri uyu mujyi wa Kigali none bibaze iyo ijwi ryawe rijyamo ntituba dufashwe tugaseba urwituva kuvuga ngo ukize nari ku ibaradinga ne none uko nigize umuji wawe bakwanyigishije umuturanyi ndo umuturanyi duturanye sanare kubikora gutera eh uzi kurere kuvuga gusa nyine mise nkupa aho ubugari basukuntu kuke n'ukuntu tutatwe tutararangiza ikiganiro nicyo kinteye ubwoba uvuge ko umuriro wahise ushiramo shizemo cyangwa se wari mwavugana kuri kuzenguruka ahantu hahita abamarezo uretse mbanze nyizimye wakintu kugira ngo niyongera guhamagara eh irya kare irya kare ariko umuntu umuriro wari ushizemo eh nawe ahamagara cyashema kadeji wikupa shema kadeji eh girayo shiramo kadeji cemo girayo karihe eh rumpozeho eh anaiza zisose neza burundu gatura burije ubwo rero nyine umbazo titwavugana kibiki navugana kibiki aragira atakumba uyu mukunzi we kumubona amaso kuyande nange nti mukobwa wanje nterega birakwiye nyabusa nti myaka nange ishize n'imyinshi umuhungu wanje nkumbuye kumubona ngo arashaka kukubona nyine namuganirizaga mubwira nti ndashimishwe n'ukuntu iwanyu aho ngaho baje gufata irembo rwose umugabo waherekeje papa Kira baraje hano barinegura numva rwose ngo ntimwabaruje mbabwira ukuntu ari imfura yego sha noneho kiba kishimye rero nako kundi uruvuga rumeze nk'urugenda gusarara rero noneho kuba unamvange shaka kwiyumvira nari rajwe rye gahumva walaye bintu uzi ko nari ko kwinavuga neza wowe none uramvangiye utumye nakomeza kumva ko kivugira na cyane. Ntimara buri hamwe ugatangira kujya kubaza ibintu byo kushaka kundeba rero. Shakira uzi kumbabaje. Ujya tuvuge ku bintu byo kureba niki nanyundu rambabaje kuba ntano gukomeje kwimvira ijwi ry'umukazana wanjye. Nakuzi kuntu uruvuga neza cyo urarukobwa. Shakwi nuko rero agira ati rera aragira ati ndashaka kwibonera umukunzi wanjye amaso kuyande. Ibintu kuntu bimeze yarambwiye ngo yaganiye na Yves avuga kazajya kumushakira akazi. Iki ni kintu afite bipango myiza koko ari gutaganya kashobora kuzagaruka inanga yaguze n'imodoka yewe si nibyo gusa twapanze twapanze ko nagera iyo ubuzima bukamuyira nanjye zahita njya kara ibintu bikagenda neza mbese baramushoye se kuki wowe utabanje ngo ugende wazajya gushaka zayo za mama modoka noneho nubona bikunze uzutware ni yori ikibazo wowe ntabwo uri kucyumva wowe yabipanze na Yves nimba Yves nyine yifuza kare yo yafasha bara ari umugamba umenye ko si ubugambanyi umenye ko ari no gusaba iwabo Fara gusanga ndagira ngo numunda mutangirira ubuzima ibintu bigende neza. Babona rutuye kumushaka. Yakoze undi turamenye tumushaka tuduhere he. Nini uraca hano hahe nca hano tuye kumushaka byose ni bicyo. Njye ndiye nijoro ariko mama ne nari njye urantete. Njye sinari. Uri gihe ugiye kwiba. Ako njye ni ariko inisha nako. Ako haya magambo yakuye he. Ako nako mba ntambitse mbe kugira ngo ndebe ukuntu wito. Ya ndagiye numva ikanga ubwiza ukuri. Singubije urambaye. Nivugiraga rero gusa sinivugiraga bayo. Ubwo rwose hari ubwo wiba. None se nyine. Nivugira nyine najya ngo utere ubwo batugenda ariko nivugiraga nuko rawe isoka. Nini kibazo we tari kwasha kumva. Nyori yagiye. Waretse aho tukamusengera akazagira ibyo. Shaka yavare shatu yo kumureba mwana tugende rwose. Giye mbaba tujye gushaka ni yori. Turagiye. Ubwo nyine nje ntago ngiye ndenga ndenga ni tugende ni tujya mu rura mukoko. Ni tutumbura ubwo nakunda. Ako najya ngo werekeze. Ariko nabona mubwiye ni wowe nyine nuko unciyemo unciyemo nange kumubwira ko uri hafi kuza mugahura mukabona namaso kuyandi kurumva utambagiye me uziko jeune que tu vas au téléphone arambira ngo viwe ngarashaka kumbona inde yewe mama yewe umva none uko mvuze ariko aka kantu uziko nakavuga kuva kera ntarashaka na papa ngo mama iweze mama iwe yo mu bukecuru ngo arashaka ngo papa we arashaka kubonana nawe amaso kuyandi
aho rero turabitaramuje zigiye gusota zigiye kugira gute ubwo giye gusota ko bizatubabaza umva rero mukoresha ukoresha ukushoboye rero bigaragaze kuko ibi bintu ntabwo nshaka ko bazabivumbura mbere yuko twe tubibabwira kiramana imana umwana wanjye yandi batubazana ibintu by'imihari n'imishiya oya ntari ibi wakintuwe wowe ugomba kugira gutyo ukabegeranya ukanyine ukabarunda nk'amasteri kuko umuntu agenda panga inkwi urukwikurura warangiza ukabarundanya none urumva urafite ngendo muji wawe nibiba ngombwa rwose uzahure nabo turi kumwe ujye uvuga ijambo nunge mirindi uvuga ijambo nunge mirindi none na papa wawe nawe nidushaka niwe tuzamutumire kuko twese byaratubabaje mana wabyumvise neza na papa wawe nushaka kuzamutumire uko kwine tugomba kumwegukana kuwo bino kubwiza oya kudunze muri twaramwegukanye ubwo nyine yereka ashaka gufatire mbona kuba bihagije nese waramukoye ako kiki uko nzi kuri umunyabwenge ase vyoro fiye nako yambwiye ko irembo rijyamo abantu batarenze 8 cyangwa 5 6 8 batageze ku 10 none byo ufata ibyo byinoza byo y'umwana bigeze bitangiye bite aramutse nyina bivumbuye to uceceka se nkubwire n'umuntu mukuru aramutse abivumbuye ko tumubeshye nyine akavuga ati ndarakaye birandakaje abantu 8 bagiye gufata irembo cyangwa se 6 cyangwa 5 cyangwa bangahe ntumbaze ibyo ntacyo bivuze akavuga ati ndabikasa n'inze mbivuyemo uyu yarambeshye umujama yarambeshye wowe njyewe nzemera ko kwini tumufite gutya mu maboko yacu umunsi twamukoye yicaye hara mu gisharagati maze rero mukagenda mugahereza igiseke nyina cyangwa nyirasenge uzabamuhagarariye ukamugira gutya noneho papa we ukagira ukamwambika ingofero ukamahereza n'inkoni you get aho niho nzemera ko kwini tumufite so icyo nifuza rero kandi unyumve nka nyoko ndashaka ko ubyihutisha ukigaragaza kwinakamenya umuntu akundana nawe uwariwe nta bindi rashora ndafata gahunda niyo ariko Yves ubwo koko urabona ibintu urimo ari byo bivuri kurengera dem ikomeza kumbwira gutyo ko ndahangayitse. Ndengere, narengere he? Nimba narengere gukosora ibibazo bihari, nkabishyira ku murongo habona itakabareka igisubizo, narengere he? Ukuntu ufite agasura keza si ukuntu ufite umutima w'intare uri umugumo. Byose aho nshyigikiye se? Iyi niyo rega twashyigikira nahari igihe nanjye ngeraho nkabona twarengereye. Ariko ibyo byo kurengera ubyihoreye. Ngiye mpangayikishijwe nuko ntazahanare. Baso ndi yaza kuba yabuze ari ngiye umuburishije. Bizineza ngo namuteretse ahangaha ntabwo azagaruka ubuzima bw'inzahanzu situation y'uburimo ariko ndukanye ntabwo nzahanari ndahangayitse umuntu wese urahangari buze kuzambaza ngo niyo ari he Imana imfasha akomeza bure ibyibura wasanga ari ahantu heza ndakomeza nsenga intego zanjye zabo zigezweho ariko zabo zigezweho ntazi neza nimba zagaruka kuki udatekereza ko yaba ari mu maboko meza asa ahantu heza arinze nta kibazo ariko nginyambaka bo wanjye aho mufite ari free aho yivereka mubaze gato ugitekereza yuko urukundo ntirugurwa nta nubwo rugurirwa kandi ruri yumeze nk'aho uri kurugura niyo nyambo yabo wawe muri ubu buryo ndakubwiza ukuri ntago mwarambana akugiye kuvuga ko ndi best friend we mugiye aho udafite boyfriend bishatse kuvuga ko nahita mfatiraho akabubanje mugiye cyo kumuhoza mugiye cyo kumwitaho kumwongera kurusubiza ubuzima icyo gihe nibwo nahita mprofita nk'umutsindira ku rukundo ufite wajya rurimo n'imisazi bakuruze nimeze nazote sinamba ubona sinakabaraga ntunaniwe sinambaraga zantaza niba narenze imisozi nagiye imisozi niyore namubuze pe nashakishije nagiye mu bantu b'inshuti zanjye ubu ngubu amaguru yahiye reba ibishokora ahantu hose manyo tike nago iburi utazaho umuntu ari ntago apfa kumushakisha ngo umubone yega nange na Yves turi kumushakisha ntago nange na we twicaye twirukuri kugira tumushakisha turi kushuri ko byose ngo tumubone
Rega buranyambo nyine buriya nyine iyo wabuze umuntu wawe naho udapfunda imitwe. None nicaye mu rugo sinje kumushakisha. Nakuba nyine mu mutima hari akawundi kubo. Kandi n'ubundi ndi kwicara mu ndukumva simbasha kwicara. Nta kintu na kimwe mbasha gukora pe. Sinkubeshye. Kandi mu nzonya nzanakunda no mu buzima bwanjye. Kishukura. Mukunda miki? Umva nje ndahangayitse pe. Ndahangayitse sinzi. Mwamfashije kumushakisha mu kabyara. Ubundi reka nyongere nkubaze bwa kabiri. Ura wararebye ubuntu umutwe wawe. Ufite umwanya wo guta kuri Niyore umeze kuri. Ugahangana na Niyore. Nasize akazi. Niyore nayire. Nsiga inzu nabagamo nyishyura ntayibamo. Ntabwo nshobora kuzagenda gutyo buryo gusa. Niyore gomba kubigenderamo kuko niwe kibazo niwe mbangamiye. Akanya na nyambo tukaba twarajyanye Kigali. Tukagiye gukorana twe umuntu muhereze nashiye muri kampani yanjye abyange cyo kintu gitangaje se nuko burya mu buzima busanzwe urukundo rwanyarwa ruratsinda kandi mbabona urukundo rwa Niyore na Nyambo ruzatsinda wo zatsinda ushaka abantu tuye ko nyamara bishobora gusiga gukunda Niyore kujya niyo namukunda nangira umutima wa kimuntu ikibazo nuko umuntu utanahangayikishije kudamuhangayikiza kudahangayikiye ahantu ari kudashyiramo imbaraga kugira ngo umushake nibura aboneke si gute ko atari giye umubitse Shinya nyambo ntiyari akwishe urajye kumubikamo iki se Dete ndagusabye diri yanjye nawe tugumemo niyo uri nagaruka uwongere kumerezaho byari bigeze mu gihe ugikomeje imigambi yawe mibisha waruzi n'ikindi ahubwo mukomeza kuba gutyo sabaga wifashe cyewe nzana kuvamo ngo naburaniwe ndi gutekereza se ahubwo narinje kukubaza ubu ngubu sinjye numva amatangazo kuri radio bacisha amatangazo byandika gute biri abintu kugira ngo umuntu abyane kuri radio ugiye kwandika ngo wabuze Niyore umucishe kuri radio akibaze Niyore abyuvushe ntiyaguseka umuntu w'umugabo ungana kuri ngo ugiye kumutangira itangazo kuri radio erega Niyore ma wenda nyina ashaka kuba kihatiriza ashaka inzira wenda cyasana nagize Kigali na wamenye ako niyo arashaka kugaruka byamuyobeye ntago yayoberwa inzira imuzani wawe urawa buri yayoberwa inzira kujyana ahantu runaka ariko inzira kujyana iwanyu ntago yayoberwa rero niyo ari niwe ndashaka kugaruka yagaruka ndi gutekereza ibi bintu bizagwa gute kuri no musozi koko ubundi giye umwana wanje imyaka yose kwa yatumaranye narongo bino bitekereza yajyaga bigira Jewe uko jewe uriya muhungu wanjye nta nubwo ndi ikintu nshaka rwose. Nusubunda bigenzane. Mani yo nyine turakomeza dushakisha bigana ni ukuri njye nanjye na uyiviwe urumva nyine kwa ko bagombaga kujyana nawe ntabwo hari yabishaka kuko nyine Niyore yijyana. Rero turi gukora ibishoboka byose nyine ngo tugire icyo tubone Niyore. Ari no kugenda abaza n'inshuti ziwe z'i Kigali ngo yumve ko wenda Niyore yaba yarahageze nyine baramubonye muri gare n'abantu bakora muri gare nyine. Mana we nijoro naryamye. Sinzi umuntu yapfiriye mu gashari mu kabande banije niba ari ukumuniga numvise umuntu ataka. Numva ko habaranisha ndavuga ngo wasanga ari Niyore banigiyeyo. Ariko nza gukurikira nanumva ijwi nyine ntago ari ryiwe. Nyine mana yanjye. Niyore nta kintu kibi cyamubaho. Rose mugiye kumuca cyangwa se ngo mbaherekeze. Dete. Kumvikane. Don't touch me. Umva. Numwuka nzagukura. Amfusi nduru. Ibeshye ceceka. Ndekora rero. Umenye ko turabafatanya cyamuri muri kino kintu. Ndekora rero. Utazibeshye ukabivuga. Bamfunga nibyo. Cyangwa wenda bakabananyirukanye nanga bakankora n'ibindi bintu. Ari kumenye ko nawe nimba nahanwa 50 uwahanwa 25. Turabafatanya cyaho. Ibi bintu rero tugomba kubibamo neza tukabirangiza neza deal karangira neza. Niyo mpamvu ndi kukubwira. Kabanye ubukome w'ibinyamaso kandi nimba akazi kakunaniye usubira Kigali ugende nyine ukore business zawe ukore ibintu bisanzwe wowe rusanzwe urimo indi wowe sinshobora nanjye kuva ahangaha Niyore ntazi neza ko arinzwe baramukunda bamuzabyareho ngo nakobwe ubundi se mfite izihe mpamvu zo kumwanga wamukunze ubundi ngiye ukanyihera nyambo oya ntabwo ari urwo rukundo ndi kuvuga icyo ndi gushaka tugerageze niyo kaba gatonyanga gato tukagira ariko kakimu mu mutima kiragicucu cy'Imana irakananga y'Imana ni gitari tembera
uramubaza iki wamuretse? Okay, Imana mfashe niba uragaruka amahoro gusa. Sibyo? Ibindi byose tuzashakisha. Cyari ko ngiye kumushaka pe. Ugende nzira. Ngiye kumushaka. Kandi biratinda gato gato urongera gukura irindi kosa rimwe ryonyine. Sha ndakuvamo pe. Nibagirwe ko twiganye nibagirwe buri kimwe cyose. Dete abakuru baravuga ngo uguhima atiretse agusurira muryamanye. Iki kibazo tukirimo nge nawe. Ukoresha ubwenge neza rero. Uwa kubona ugenda gusa. Yareba inzobe ntiyareba umutima ufite w'umukara. Nyine twebwe twiriwe tumushakisha twamubuze twari twaje kurya ariko nyine turakomeza kumushakisha cyangwa ejo. Ako turikomeza nago twicaye ari no kugenda abaza inshuti ziwe zose. Ubu narivuze ngo mfate uriya musaza wo hakurya naho kiduha ndebe. Oyama, nisubaga mu muri ibyo. Ibyo nago tuzaho yanyuze nicyo kibazo. Ako ikintu nyine ndikubwira reka tukomeze tubaze abantu bose abaze ne wenda n'aba bantu babatwara ibitoki bakuye mu cyaro wenda bumve ko bamubonye mu muhanda. Ariko nyine nawe nicyo gukomeza wirukanga imisozi yose imaze amaguru utazi n'ahantu mukuru. Reganiyori nagara ikindirega niyori usibye ko ari ubugoma ari nk'uko mbona njyari no kubikorera niyori afite telefone n'uko cyatitaba naga ari kwitaba nyine nange nago nzimpamvu impamvu atari kwitaba nange nago nzimpamvu kandi hari igihe yamagara ukabonira ibiza sanka hari kuvugira n'umuntu bivuze ngo ameze neza abibona kuri kumuhamagara ahubwo impamvu atanga nyine ari kwanga kwitaba niyo nazi nge nago naga mu buzima niyori atari ubwira yive ko niyori nataboneka nange ntabwo muri bumbona nuza mu rugo ugasanga harafunze ndakite ngufuri ntumenye ko nange nagiye tuna ahantu niyori atari gute nta nyine nawe gerageza wihangane ndabyumvura babaye pariki ihangane ako si ugende kumushakisha nyine ajya mu rugo nanywe n'amazi unanaruhuke basi telefone yawe se wowe uriho basi ngiye telefone yanjye iriho rega ndi gukomeza mpamagara niyori naganyitaba basa basa yakwitabye byibuze nyine ndakomeza ngerageze ndebe namba urakoze yo mama nyine yabikoreye iki kuko nubwo wenda nange namubwiye ngo tubikore ubuzima. Ya man vie sekira. Ya. Nyuma kira gikorwa. Unajisikiaje? Yaani niko poa tu. Niko poa. Natulia ndani ya moyoni. Everything is fine. Manake unajawa na furaha. Kabisa. Sina noma yoyote. Hapo sawa. Ya. Yaani kwani sasa hivi ni binti wangu. Sufat. Yeah. Hapo bomba. Yeah. Safi sana kabisa. Huko nchafu wako sufata mwenyezi kwa naoga suna kamata. Walai. Suna kamata vie. Unaelewa. Oh ya nye sufat. Sufata. Eh. Una kamata. Na vuga nguchi slenge. Chanda kugoi. Iyo silenge yako bwana. Amuna. Iyo ni yako. Sio yangu. Inategemea na maana. Unataka. Yani, unataka kuniambia kwamba huko kwenu hakuna silenge. Yani, mambo ya Kiswahili hawajue kwa. Zamani hazikuwepo. Zamani. Na sasa, na wakati hivi. Wakati huu? Wakati huu silenge ziko zinaumbwa na vijana kama nyinyi. Sasa, uyu, nani wewe ujua lakini hizo silenge zipo. Hapo unaweza kunipa maelezo hapo? Na nikienda huko Tanzania ama huko Kenya nitaanza nizifunze na nitarudi kisha nikwambie. Ya. Hapo bomba. Safi sana kusubiri. Mna na. Sasa nataka nikuulize swali. Queen ni mwana zanje kwa Tanzania. Bila arugubisho wako bazidusubize. Ari junine chawa bakazidusubize. Allô? Yo. Eve. Sha urumugome. Sha nokuri kumari mani zaguhanyoko.
Reba kuno mbeje ngo Kigali ngo ni hafi ngo ni ngomeze ngende ngaba naginze umunsi nijoro amanywa yose. Aha nusi ngende hazi kuna komeje kugenda muri kakayira umuhanda nimba nayo bya nageza hano mbona imihanda ibiri mfa guhitamo ariko nahise mu buryo niwo nabantu bahari ngende hano mu muhanda nyine misiri ry'amagukibuye gihari. Ngutugoba eh umuntu ano hashize ama imunazi kama ni watu gona ariko mbanje imana ndi na nafatiyo nzingo ni hafi ndahita magera nanjye mwana gona shaka ko mungarura none kumbe wari wambiye hata tuje usaha tuje gute ah sasa umisikie vizuri nikukwambia nikukubwira umuntu washize muri siku ngizi igiswahili none aina tabu sawa ndi kukubwira queen inkwa ni inkwano ni inkwerano inkwano inkwano twabatakajeho nyine twabakubise nyine twabapesha kwa twe na okay inkwano twabakoye ya ndakobakoye izo nkwano hari kintu nyine cyaba cyatuma nyine harugo bishobora kubaza dusubiza siba byarangiye ngo ngo nshaka kuyoka fresh ikiwa bado sijaelewa swali lako ariko hari inkwano zisubizwa ariko se kubera iki nyine ngiye ndi gushaka kumenya Rona nyine n'undi stil nago rubiro mfite ubwoba. Kwinara mse nyine abimenye. Birashoboka ko mu muco nyine bahita bagusubiza inkwano cyangwa ari giye bavuga ati byararangiye. Ah. Ni yanya. Okay, hapo ni kusoma vizuri. Sawa ni eleze. Kwizera ko nta bizaba. Ariko se umuntu wakwanga kuba umukazana wo kwa Rwema urumva yavahe. Jusi kibazo vie ahubwo ikibazo nyine urabizi ko ari mu mutego kandi komeye. Okay eno ndabizi ni nabyo byanjye ndi natangiye mvuga ubwo nawe urumva ko hari ikibazo udoka bitekerejeho birashoboka ariko ni igisebo kumuko kuri famiye y'umukobwa n'icyo ni ikintu cyumvikana ni nagakiya bijya biraba ariko ni gakeye ushobora no kumara imyaka 2023 mu bintu by'ibyo byabaye urumva kuki byaba kwa ku muryango wa Rwema hayoze kane hata kidogo gusa tana bitose mfite n'umuntu ndarara nicaye hano mpaka tibyo na umuntu wese umbaza mumubwire ko meze neza nta kibazo ata karan mbi Deus nda hanu taz ke mwari kungarura kandi nashaka kugenda ngagira ikigari go hoya ndije nyine ndi kumwe n'abantu benshi nahuye nabo bishuti nyine ni ngewe nyine nge nyine uyize ariko abantu turi kumwe twamenyanye twabaye inshuti meze neza nahantu ndi ntabwo mwamenya bwo ikabuke mu nte muza kumfata yego eh ni kure cyane reka nacyo nibone ndi kumwe n'abantu nacyo bazo ndi bube ubwo murahita muza kumfata mu gitondo Ana, ne bak, ne tuhaf makar. Utkuyu tam, tuzak ufak da tuzak ufak.
Ngiye cyano I bimusiba ingunga nyine barazitanga barazigaruza barazigarura ba nyine iyo byanze iyo byanze nyine byahabaye iki ari umusore uvuze umusubize ibyanje ari sinfate wowe umusore uramutsubenze nacyo bagusubiza warazitanze kafa ngo mbivuyemo nda it's up to you nacyo bagusubiza rwose ya man hanyuma ugira umukobwa aramusavuze ngo ngewe nisubiyeho wanarudisha mahari kabisa barasigarura ahorose ariko manango usijali mambo yatakuwa shwari yani mambo yote ni ya Mungu yatakuwa shwari shwarika sawa ngose byize nago numva mutima nyine nuje ah tuli yatuli tuza kabisa usijali sio mana imbehave ah ah manango usijali kabisa ubiti ngonje numve nuje oya ngonje kuberi kandi ariko inkonje zikwari mbi so hivi wanavita kuomboleza ulikumva tangi cyana cy'imyaka 2 nawe vyanga ubukabije eh uri umwana wallahi nago ndi cyana cyakindi cyiki kinyarira narakuze nako kuri vyemba nyiri umwana nta mwana ukura mbere y'ababyeyi nyamara ubunagiza ko ngifite papa bakurya inkonje yes akagukurura amatwi kabisa eh unatombya so gukura izo swingi wapi nakosa we lara chini kane piga viboko eh aka kufya tu labie safi safi sana kabisa Jesus kwenye uzaziza eh usemuge ngolala chini agwaryana kambenji utaniye uganira nabi kamuchiki wallahi utaniye uganira nabi ah usijali mwanangu sawa mambo atakuwa sawa eh Aye ndagukunda. Nago mbavuruhanye. Nashi numba nabanje imana kandi je imana irankunda. Nanye ndahangayitse hano ndi. Ndi gupfa. Eh? Nanje nyine ndahangayitse kubera ko utameze neza. Eh. Sawa mani kurinde. Mana ubane nanje umbabari bya byanjye byose yabyo navuze ibyo nakoze cyangwa se ibyo nirengaje gutunganya. Ukomeze ugendane nanje. Amen. Amen.